Boss Kabutura, stay in touch. Yes, reka nizere yuko mumeze neza ladies and gentlemen, aho muherereye hose. Nizere yuko rwose umunsi w'ejo wa Saint Valentin mwebwe ndetse n'abakunzi banyu ewana mwagerageje mukawubyaza umusaruro kandi mugahana umwanya nk'uko byari bigenwe. Abatari bafite abo biyegereza cyangwa biyegamiza, abatari bafite abo basohokana nabo cyangwa se ababaha indabyo, abatari bafite ababaha amagifti agiye atandukanye, n'ababuze ababapfumbata dore ko hari igice kimwe kigize no kuza amakabeho, mwese nifatanyije namwe. Uwitwa rero Anita Pendo agize ati hari ibintu rwose biri buranga itariki ya 15 Gashyantare uyu mwaka turimo. Ati harimo ibibazo biri bubazwe abakundana. Ikibazo cya mbere rero yavuze ati abakundana bari bubazwe, ati ejo ko utamvugishije umunsi wose sheri. Cya kabiri ati agafunguzo ngasigehe. Ubwo urumva nyine hano ni kumwe umusore n'inkumi baba bararanye, hanyuma umusore akabyuka ajya mu kazi agasigira inzu umukobwa akamubaza aho ari busige agafunguza. Ubwo nyine mu gihe nawe yaba agiye kwitahira. Wibutse kugura kanini se sheri, ibyo ngibyo rero byo murabizi kundusha. Iyo iPhone 15 wayikuye he sheri? Ko mbona abaturanyi bahari ndasohoka nte sheri, mu rugo baranyica sheri. Rero Anita Pendo nyine ubwo ngubwo nyine nk'umuntu w'inararibonye nyine yagerageje gukora mu nganzo kadusangiza bimwe mu bibazo abakundana bakunda kubazanya nyuma y'umunsi wa Saint Valentin. Ibintu rero biba bimeze nk'urwenya, ariko mu by'ukuri akenshi ubusanga ariko bimeze kubera ko utungutu twose yakomojeho ubusanga twagiye tubazwanya. Stay in touch y'amakuru yo arakisukiranya. Boss Kabutura, stay in touch.